temo muno irukanye ukuri kose yapumba ukuvusuka bumanzi oya oya nabwo bifiye bababesha aturujijwe Yesu tugateka ukuri kukajya kwisha Wari muri bya biganiro twabwa mukanya ibiganiro byabaye ku tariki ya 23 Gashyantare 2019 kugaza ibyari bifite ingingo zitandukanye z'ubuganda mu mukanya ndagira ngo rero bose bunze muri studio hanyuma umubwire afunze abumva radio muri bana inosabi mukanya njye gusuhuza kandi wifuriza ikaze ku biganiro byacu kugira ngo unafunze abumva radio muri urakoze bwana Sebahire Celestine ndagira ngo nanjye kuramutse kuri uwo mugoroba ndamutse kandi n'abakurikira radio urumuri inyigisho muha abanyarwanda muzikomeze ntimucogore tuzagezeho tugere ku kuri ndabashuje mwese tugire umugoroba mwiza murakoze rero ubu bwose ni rwose tujya dutangira kuko nyine dufite urakoze dusanye isaha imwe kuzongera ngo tuganire uzi ko ku tariki ya 23 Gashyantare umwaka nyine hariya i Buseri habereye ikiganiro mbwirwaruhame ndetse nakwitana ikiganiro nyunguranabitekerezo ni ikiganiro cyari gifite ingingo rwose nziza kandi nyinshi zigera nko kuri eshanu muri icyo kiganiro harimo abagomba kugira ibiganiro batandukanye nawe urimo ndetse batubwira ingingo itandukanye hari nka bwana Philip Resistance yagomba kutuganiriza ku byerekeye ikinyoni kiri hagati y'uburyo abantu muri Kigali bavuga ibyabaye mu Rwanda n'uburyo mu by'ukuri byagenze kugira ngo turebe gusanga harimo ikintu cy'ikinyoni rwose hagati y'uburyo Leta y'u Rwanda ibwira isi yose ku byabaye mu Rwanda kutarekera ibyerekeye n'ariya mahano yabaye ukabigiranya n'uburyo n'uko byagenze mu by'ukuri basanga biratandukanye harimo indi ngingo yavugaga rwose ukaba ese mama habaye jenoside rwande habaye jenoside kontra letutsi niba habaye mbega jenoside ya rwanda habaye jenoside yakorewe abatutsi ugomba kutubwira ibyere nyine ubona bakagira ngo ufashe ugomba kutubwira amazina anyuranye jenoside yamaze muri abuja yibwacu bwagiye bugira kuva aho butangiriye kugeza n'ubu abantu ntibavuga ibyerekeye ngo ni jenoside yakorewe itsembatsemba n'itsembabwoko bageze aho bavuga ko ari itsembabwoko gusa bageze aho bavuga ko ari jenoside yakorewe abatutsi biba birebire mbega iyo ni ingingo yarumye ikiganiro wakoraga no kuvuga wowe ubwawe rero wagomba kutuganira ku byerekeranye n'ikintu cyitwa guhakana jenoside amacakubiri gupfobya jenoside cyangwa se ingengabitekerezo ya jenoside cyangwa se ibyerekeye double jenoside ikintu cyitwa nyine double jenoside ni ukuvuga ngo uko u Rwanda haba harabaye jenoside ebyiri murumva rwose ko iyo ni ingingo yawe wari watuganirijeho hari undi muntu wagombaga kutuganiriza ambasaderi Johannes Schwinnen watuganiriye ku byerekeye ibyo yise entre prudence et complaisance la communauté internationale face à la réécriture de du drame rwandais urumva ko avuga ati hari ukuntu abantu amahanga umuryango mpuzamahanga ushobora kuba witiranya ibintu umuntu yakwita kwitonda ibintu uza kwigengesera ukabivanga ukabyitiranya no kurengera cyangwa se gukingura ikibaba ari abantu ati uburyo umuryango mpuzamahanga witwaye imbere ya kuriya kuntu ubona mbega
ubutegetsi bw'Ikigali burimo kongera kwandika buri bushya ibintu byabaye iwacu mu gihugu cyacu nyine cyane byanyu n'ibiya n'abandi mahano yabaye ingingo yindi ya nyuma ariyo nyine yakozwaga na Mutwari Mbonyi Mutwa ikaba kuvuga ati wabigenze gute kugira ngo amateka yawe uyavuge kandi uri unubahiriza n'amateka yose icyo ni ikintu rwose ntagikomitana rwose uragora umuhungu wagisobanuye neza nawe kuri nge nari mwibereye icyo gihe umuhuza nyine wayobaga ibiganiro yari Jean Baptiste Buringoma ndagira ngo rwose nguhe rugari nguhe nguze ngingo zo kuba zizi wari uhari muri iki kiganiro twari turi kumwe noneho utubwire kuyo mvuga vugaho neza nyine ucamo vuba vuba ariko cyane cyane umushaka utinde kuri rizi kuri iriya ngingo aho tuganirijeho kubera ko yo nibyo barimo kumurega cyane nibyo barimo kurega abantu bari muri ibi biganiro nibyo barimo kurega iriya n'iriya inshuti se ndashonga bavuga ko ngo igizwe n'abantu barimo guhakana jenoside barimo kubira amacakubiri mu banyarwanda cyangwa se barimo kugenda basa nk'aho bapfobya jenoside cyangwa se barimo kugenda nyine bashyigikira ideologi y'jenoside icyo ni ikintu rwose ngira ngo tugarukeho rwose noneho wenda ariko iza kugendaho cyane ariko ndaguhabwa ari kugira rwose nubwo wisanzuye kuri radiyo urumuri utubwire mu magambo wumva ushoboye kutubwiramo ibyerekeranye na ziriya ngingo wenda unatinde kuziriya zawe wavuze ubundi nyuma naza kubaza ibibazo uko ngenda mbumva nyine ko mfite ibibazo ngira ngo utegure tuzakuganiraho urumva rwose nazaguha rugari hanyuma ukatubwira amagambo avunaguye uko maze kubikubaza bwana Innocent ijambo ni ibyawe urakoze cyane bwana Sebahire ndagira ngo ushimire ko wagiye kuntumira si ubwa mbere kuri radiyo urumuri radiyo nziza kandi mwigisha abanyarwanda ibintu byinshi iki kintu rero untumiye kugira ngo tuganire ni na ngombwa ni cyiza kubera ko nyine urabona twagize igitekerezo cyo kuganiriza abanyarwanda kuri 23 z'ukwa kabiri Institut Ndashonga yabiteguye hanyuma abantu b'i Kigali nyine babyitambika imbere bavuga ngo turagira ngo turwanye jenoside ngo turagira ngo twandike mu mateka jenoside ebyiri n'ibindi icyo nagira ngo rero mbanze nkubwire nuko bwa mbere nshobora kwibaza nkavuga nese bari abantu bafiki n'ukuri kubera iki bashaka buri gihe gutsindagiriza icyo bita ukuri kwabo mu mateka yacu ni magufi ni ukuvuga ntabwo ari ibintu bimaze igihe kirekire hari n'abantu byo tuganira yenda b'abanyamahanga nkababwira nti amateka y'iwacu ni magufi ni ku buryo n'umwami wari uriho u Rwanda rwigenga n'ubu yari akiriho urabona atanze ejo bundi ahubwo nti n'ubu aracyariho atanga ibiganiro mbwirwaruhame etc donc ibintu by'iwacu kuvuga rero ngo wabihishira ntabwo bishoboka kubera ko si ibintu bya kera abantu bose bashobora kuba baranyuze nko mu ishuri cyangwa baravutse nko mu miryango ikunda amateka hari icyo babyumvise icyo rero ni icyambere Institut Ndashonga rero pour la citoyenneté démocratique ni ukuvuga ni nk'ishuri rigira ngo ryigishe abanyarwanda kubaho nk'abenegihugu kandi mu buryo bwa kidemokarasi ni Institut nta muntu izatumira aje guheza inguni nta muntu izatumira ari umuntu uje guhindanya amateka cyangwa kuyandukora ku bundi buryo abantu bose yagiye itumira yewe nubwa gatatu intumiye kandi gatanga ikiganiro mbwirwaruhame tukajya n'impaka nta muntu yagiye itumira kubera wenda yuko ishaka ko ajya guhisha ibi n'ibi nyakubahwa Sendashonga Seth ubwe ni umuntu wari umuntu w'umunyakuri akaba ari umuntu wazize n'uko kuri yaravuze ati yewe reka njye muri leta y'inkotanyi noneho ndindire imbere noneho n'ibyo bazakora wenda bazabikore ariko byibura mpari njye mbabwira nti nimusigaho kugira ngo byibura ukuri n'ikintu cyakunga abanyarwanda cyagira abanyarwanda neza kiba ari icyo kijya mbere baramurakarira bituma akazi kamunanira akavamo kimwe n'uko
nanyakuwa twagira mungu nawe wari minisitiri w'intebe yavuyemo ntabwo rero institution ndashonga yashinzwe kugira ngo noneho bacuruze ikinyoma nkuko Kigali icuruze ikinyoma bon icyo ni cyambere icyakabiri rero uravuze uti ibiganiro haba ibiganiro hari abantu bane batanu bagomba kuvuga kuko buriya na wa w'umuhuza biganiro buriya muntu w'umuvunyi mukuru w'ibiganiro bwana Nkuringoma bane batista w'inararibonye bari ministre w'itangazamakuru akaba ari n'umuvugizi wa leta nawe ni nkaho ahubwo ni yari umuntu uganiriza abantu umuntu mukuru uganiriza abantu byose yarabirimo ashobora no kugorora n'ibintu nawe rero umuntu yamushyiramo nuvuga rero ko twari abantu tugeze nko kuri batanu tugomba kuganira uravuze rero uti wagira wenda icyo uvuga kuri buri insanganyamatsiko ya buri wese mwarimu Philippe Rengers yagomba kutubwira ikinyuranyo hagati y'uburyo leta ya Kigali itanga amateka n'uburyo ibintu byagenze mu by'ukuri icyo kinyuranyo kiragaragara ku mpande zose icyo kinyuranyo kiragaragara haba uburyo intambara yatangiye mu 90 haba uburyo intambara yagenze bavuga yuko intambara yatangiye wari ukugira ngo bacyure impunzi wari ukugira ngo barokore ngo abatutsi bone mu gihugu imbere ngo bari bararenganye ngo ari ukugira ngo bazane demokarasi n'ibindi n'ibindi ariko ugasanga mu by'ukuri bari bafite indi gahunda izindi gahunda zabo ntabwo uko bavuga bahagurukije intambara bakagambanira u Rwanda bitaga u Rwanda rwabo bakarugambana n'igihugu duturanye cyitwa Ubugande bakarugambanira bagacura imiheto bakacura amacumu bakaza bakadutera bakatwicamo bakaduhekura ntabwo ari gahunda nk'uko bayipresentaga nk'uko bayitangaga yari imeze bari bashakaga ubutegetsi kandi bashaka ubutegetsi bwose yewe nanagize wenda n'ikintu abwenda ngo ni n'amahirwe kuko interuro ingingo umwarimu Rengers yagomba kuvuga kuko ntiyabonetse yari yagize ikibazo apfusha umuntu yari yapfushije umuntu ku buryo mu masaha twari turimo dutanga ibiganiro yari arimo ashingura umuvandimwe we witabye Imana je rero ni jyewe wagerageje no kuganiriza abari bahari ku byo agomba kuvuga ku buryo rero nagira ngo nkubwire yuko icyo kintu cyerekeye yuko impamvu inkotanyi zateye u Rwanda ntaho zihuriye na gahunda bari bafite naragisobanuye ntabwo intambara uko yatangiye mu itariki ya mbere y'ukwa cumi 1990 ntabwo iyo ntambara mu by'ukuri yari ngombwa ibibazo byinshi bavugaga bitwaza ntabwo yari bifite ishingiro ikibazo cy'impunzi cyari kigiye kurangira kuko cyari kimaze igihe leta y'Ubugande HCR na guverinoma y'u Rwanda benda kubirangiza ikibazo cyo kuvuga ngo abatutsi bo mu gihugu imbere ngo bari bararenganye ngo baricajwe baricariwe ntabwo ari byo cyane kubera ko hari abatutsi bari mu gihugu batari bamerewe nabi cyane hari inzego nyinshi z'imibereho y'igihugu abatutsi nabo baba bari imbere mu bwarimu mu byerekeye business ni ukuvuga abacuruzi abanyenganda n'ibindi navuga ko hari n'abatutsi ahubwo bakomeye bari bafitanye n'umubano udasanzwe n'abayobozi bakuru kugeza no mu rugo rwa Perezida Habyarimana yari afitanye umubano ukomeye n'abatutsi ku buryo rero bajya no gutera abatutsi bavugaga bati nyaboneka nimutera ibyo twari twarageze mu gihugu bishobora kuba bibi kandi abavandimwe bacu bahari bamerewe nabi cyane ariko bari aba baheza nguni ni ukuvuga ba Kagame n'abandi bavuga bati tugomba gutera narabisobanuye nerekana ko kuri icyo kintu cyerekeye igitero cyo mu 90 ntabwo uko bavuga impamvu zabo bavuga ko igitero cyari ngombwa ntabwo mu by'ukuri ariko amateka bigaragaza uburyo intambara yagenze bavuga ko ari intambara yo kubohora u Rwanda yaje y'intambara yica abaturage
intambara ihuza abanyarwanda imibereho hirya no hino uribuka ko kuva muri 1992 hari impunzi nko muri Nyacyonga abantu bose muri Byumba na Ruhengeri bari barahunze baramanuka ku buryo ntabwo yari intambara rero iyo kugira ngo ihindure neza imibereho y'abanyarwanda ahubwo yari intambara ya ruhekura intambara devastateur noneho bakavuga rero bati noneho 1994 noneho habaye noneho kiriya kintu cyabaye kibi cyane cyitwa ry'umukuru w'igihugu ku itariki ya 6/4 bakavuga ngo ni interahamwe zamwishe ngo ni ntagorwa z'abahugu z'abahutu ngo zishe Habyarimana kubera ko ngo ari umuntu wagaragaje yuko atagishoboye ubutegetsi kandi amaze no kwemera abasezerarusha tugasanga atari ibyo kubera ko hari za raporo zihari amatoza yarakozwe yerekana yuko ari Kagame ubwe n'abantu be bahanuye iriya ndege ku buryo mu by'ukuri amateka uko bo bayatangaza n'uburyo yagenze ntaho bihuriye n'uburyo amateka yagenze ni ibintu nagerageje kwerekana nkuko mparemere kubyerekana wenda akajya no muri detail wenda nge ntagiye muko nari mfite igihe gito ko nari mfite inshi interuro ye nkagira ni yanjye ngira ngo nkubwire yuko ari Philippe Lengesse ari yewe ari uwo Johannes Winene ari Fosse Twagiramungu twese twaje muri icyo kiganiro nta muntu hakanitsemba bwoko ryakorewe abatutsi nta uri hakana nta n'umwe uri hakana kubera ko ryawe 1994 nta muntu muzima umuntu uzi ubwenge wavuga ko abatutsi batishwe kandi ngo bicirwe ko ari abatutsi kuko abenshi bishwe bamaze kureba indangamuntu n'abishwe batarebye indangamuntu bakishwa kuko ababishe babagabaga bati bari turabazi n'abatutsi ubwo rero ntababihakana ariko Jenoside igira ikintu kiranga cya mbere nuko nta kintu gishobora gusobanura impamvu yabaye nta kintu gishobora kwizusikira cyaba cyarabaye mbere cyangwa cyarabaye nyuma niyo mpamvu rero iya Jenoside nk'uko yabaye nibyo ntitubihakana ariko ntabwo y'ubwayo ishobora nanone kuba igisobanuro cy'ibyabaye nyuma ibintu byabaye kibeho mu kwa gatanu muri 1994 mu kwezi kwa gatanu oya no muri 1995 mu kwezi kwa kane no kwa gatanu masakre yakiweho ntabwo ishobora gusobanura ibintu byabaye i Congo ntabwo ishobora gusobanura ibintu byabaye ngwaye nk'urugero nk'ibintu byabaye nko mu buvumo bwa Kanama hagiye haba ibikorwa bikomeye nk'ibintu byabaye kuri stade y'Ibyumba ku buryo byerekana yuko haba ubwicanyi bwo gutsimba kandi bashyize abantu gukora abahutu nagira ngo nkubwire yuko iki kintu aba bantu bashaka gupfukirana bakavuga bati ntimuvuge amateka y'ubundi bwicanyi bwabaye mumenye gusa ko abo bwicanyi bwacu bw'abatutsi ntabwo ari byo baragira ngo banige igice kinini cy'amateka y'abanyarwanda kandi amateka y'abanyarwanda abanyarwanda tugize umuryango umwe ntabwo bashobora kuvuga ko bashobora kuvuga amateka ya bamwe ngo basigaye abandi ubwo rero nagira ngo nkubwire ko turacyaganira umbaze none ibibazo sinzi niba nari gusubiramo abantu bose iyo ba uretse kuri ingingo ya mbere n'ubundi iyo urebye ibintu byaba bikubiyemo usanga n'ubundi byazagira ahantu byafata n'iminsi myinshi rwose kuko nk'ubura bwicanyi buvuga bwabaye nako bwabaye hagati y'ukwezi kwa kuvanuka muri 1990 kugera muri 1998 bumva ubwo bwicanyi bwabwo Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça.
ndumva wari wambajije wenda nko kugira akantu gato anaje ndavuga ku ngingo buri wese yari yavuzeho kuko ikiganiro cyarangiye kuri 23 z'ukwa kabiri wenda navuze ku ngingo Philippe Denchens yari yagomba kuvuga wenda giye gato kuri buri ngingo noneho uburyo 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 yawe uburyo amateka amateka uko leta ya Kigali ya yatanga yabwira amahanga mu ndimi zose atandukanye ahabanye cyane nuko ibintu byagenze ndabisobanuye yuko arahabanye kuko baba bashaka guhisha bo uruhare rwabo noneho nyuma ya Philippe Denchens hagomba kuzaho nyine nyakuba Faustin Twagiramungu akavuga uburyo inyito y'ibyago byawe mu Rwanda yahindutse umbere bavugaga genocide y'abanyarwanda nyuma bavuga genocide gusa nyuma bavuga genocide yakorewe abatutsi ndagira nkubwira ko no muri kiriya cyemezo 1955 la resolution 955 iyo ku itariki ya 8/10/1994 yashyizeho urukiko mpuzamahanga rwashyiriho Rwanda bavugaga Tribunal International pour Rwanda ntago bavugaga Tribunal Penal iryo jambo penal ntago ryari ririmo uranyumva ntago iryo jambo penal ryari ririmo icyo kintu mpano bya ntago cyari kirimo bavugaga ko dabo icyambere n'urukiko ni ukuvuga abantu b'abacamanza b'inararibonye bagomba bya mbere bwa mbere na mbere gusobanura neza icyabaye mu Rwanda icyo ari cyo n'icyo cyabaye mu Rwanda icyo ari cyo wenda bakaba bareba ku ntambwe ya kabiri nimba bagihanisha baza kugihana nk'urukiko mpanabyaha cyangwa biba urukiko rwo kunga abanyarwanda cyangwa iki byaje rero kuba Tribunal Penal iyo penal yaje kuzamo nta n'umwe uzahantu yaturutse wenda tuzabikoraho ubushakashatsi umwe iyo penal yaje rwaba urukiko rwo mpanabyaha none urwo rukiko bizagaragaho ko rwanahannye abahutu gusa ruza no guhana abahutu gusa ubwo urumva ko n'urukiko ubwarwo izina ryarwo ryarahindutse hagati n'ibyago byabaye mu Rwanda reba tuvuga ko byitwaga byabaye itsembatsemba n'itsembabwoko noneho biza kuba itsembabwoko noneho biza kuba itsembabwoko ryakorewe abatutsi byo ndagira ngo nkubwire ko icyo kintu cyo kuba ryaraje kuba itsembabwoko ryakorewe abatutsi byo byaturutse cyane cyane ku kintu iriya leta ya FPR na Kagame bagerageje cyo kugira ngo bareseshe ibyabaye ku batutsi bo mu Rwanda n'ibyabaye ku bayahudi muri 1945 kugira ngo babisireshe n'icyo bita rashowa genocide y'abayahudi kandi uranabona amateka arakwereka na n'ubu Kagame n'abambari be bahora bari ngo bagerageza kugira ngo rwose bareshyeshe neza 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 genocide yakorewe abayahudi na genocide yakorewe abatutsi kugira ngo iyo genocide bayibyaze inyungu ndagira nkubwire ko nko mu Burayi hano iyo genocide yakorewe abayahudi kuko yarateguwe pe yarateguwe Hitleri n'abambari be n'ibihugu yagiye atsinda mu gihe yari akibifite nagira nkubwire ko kuva muri 1942 Hitler yafashe Ubufaransa witwa General Marechal witwa Marechal Pétain na guverinoma icyo witwa guverinoma de Vichy biyemeza gukorana na we bashyizeho rero amabwiriza yuko rwose batanga abayahudi bakoresha na za gare ya moshi zose zo mu Bufaransa zikeye zibajyana etc etc ari ibintu byateguwe ari byo naho urukiko rwa Nirembere bigiyeho Nirembere ya Nirembere bigiriyeho abambari bakomeye ba Hitler we yari imanitse urabizi ariko abitwa ba Hermann Göring abantu bakoranye nawe ntibigeze bahakana icyaha ahubwo baravugaga bati nyamara bari abantu twagomba kubica kuko kwica abayahudi kwari ukugirira neza
isi yose kwa Abayahudi n'abantu b'abagome ni cyo ntibigeze bahakana icyaha aho bakavuga ati ahubwo mwadushinja yende yuko tutabikoze neza kuko atari kororoti burema murebe kuva muri 40 kugeza 2023 twari twashyizeho za tekinika ku buryo twarimo tubica biri mu byihuta donc ubu ntibigeze banahakana ni ibintu bateguye ayo marisi barayakora bashyizeho n'amabwiriza baranabyigisha no mu makipe yaba no mu mashuri na he ariko twebwe ibyacu bifite ikintu cyabiteye ntabwo nazamo no kuvuga ko itabaye genocide ariko ntabwo wagereranyije ibyakorewe abatutsi n'ibyakorewe abayahudi ntabwo ari kimwe kwitiranwa kuvuga rero guhindura izina rero bakavuga bati genocide nyarwanda bakayitera genocide yakorewe abatutsi iyo nibyo ni genocide yakorewe abatutsi ariko cyane cyane leta y'inkotanyi irabikoze yabikoze kugira ngo ishiremo ikimenyetso signe d'égalité hagati y'ibyakorewe abatutsi n'ibyakorewe abayahudi kuko kugeza n'ubu genocide y'abayahudi abazungu baracyayishyura bazakomeza banayishyure n'ingoma ibihumbi nk'ubu nagira nkubwire ko kuva kuri 15 z'uku kwezi kwa gatatu kugeza kuri 15 z'ukwezi kwa kane bari nko bakora commemoration mu Faransa ibuka yo mu Faransa bazarekora kuri icyo bita Remémorial de la Shoah kuri kunzu y'urwibutso rwa genocide y'abayahudi donc bashaka kugira ngo bashyiremo bose babireshyeshye ku buryo Kagame yahuye na Netanyahu amwumvise ko ari umuvandimwe we ko bagize na genocide imwe ku buryo ahubwo no mu Rwanda abambari ba FPR bazajya bashyiramo n'akakagofero k'abayahudi nicyo bashaka kugira ngo bayibyaze akamaro ive nk'ikintu cy'igishoro kizigera gihomba ingoma ibihumbi nicyo bashaka iyo babikoraga badapfobya akababaro k'abandi banyarwanda nk'abandi nk'abahutu bishwe kandi nabo bakishwa ku buryo ahubwo byanateguwe nicyo kibabaje ko genocide yakorewe abatutsi yaba byarira inyungu cyangwa bakanayiperpetua ikazahoraho si ikibazo ariko kumva noneho bashobora ko nta wundi munyarwanda wababaye ko ari wababaye bonyine nicyo kintu rero nge ntemera nicyo kintu FDC ndashonga itemera ku buryo tuzahora tubikoraho ibiganiro tukanabyandikaho n'ibitabo ariko hagati aho rero nyine nakoze ikindi kibazo wenda ntekereza ko nabo mbarabyihuri bashobora kuba bakibaza iyo iriya teme yatuma tukagira mu ngaruka ngo ati genocide nyarwanda cyangwa genocide yakorewe abatutsi itubwira iti ni ukutwereka amazina ariya mahano yagiye agira kuva yaba nyine muri 90 kugeza ubu ngubu kavuga uti mama mwese amaherezo tuzayita gute tuzayita genocide nyarwanda genocide yakorewe abatutsi genocide y'abatutsi na genocide y'abahutu buriya mwe mwumva amaherezo wenda wambwira uri bumbwira uti ntabwo ari twe tugombye gufata icyemezo cyo kubaha izina ariko wowe iyo urebye ibyabaye mu Rwanda nk'umuntu uzi ubwenge umuntu w'injijuke ubona mu Rwanda ari amahano buriya bwite bwabaye mu Rwanda umuntu yabwita bwite koko icyo nemera nyine habaye ubwicanyi ndengakamere ni ubwicanyi ndengakamere ariko muri ubwo bwicanyi ndengakamere ubugiyemo wabusangamo itsembatsemba ryakorewe abatutsi ukaza gusa itsembabwoko ryakorewe abatutsi ugasangamo n'itsembatsemba ndavuga muri 94 gusa ugasangamo n'itsembatsemba ryakorewe abahutu kuko nka FPR yagiye yica abantu ko kuri stade y'ibyumba ikabica bose ikica abantu barunze ahantu gusa bahateraniye gusa itaragi cyangwa mu itaragi ahantu bitandukaniye nuko mwumvira na kane ho nk'abatutsi benshi bavugaga hari bari kuri bariyeri nge nabibaye mu FPR ya 30 nanagenda mfite n'umuryango n'iki bababwira ngo mwerekane ibyangombwa urumva mukerekana ibyangombwa akenshi nkwerekana icyangombwa hari n'abarebaga ibyangombwa batazi no gusoma no kwandika ariko bakavuga bati wowe nyura hariya bati wowe turakujyana kwa konsensi icyo ushaka kubwira ni uko ibyo bintu byo kuvuga ngo genocide cyangwa ngo itsembabwoko urumva ni za kalifikasiyo ni inyito
zavuye cyane cyane mu muryango mpuzamahanga muri community international. Nakubwiye ko habaye inama muri Loni zikavuga ziti biya bintu byabaye ni ibiki ko bari baroheje batohoza batoza bavadiye biya bintu byabaye bishobora kuba ari genocide. Noneho resolution of sacrifice ikavuga iti ni genocide. Ariko ndagira ngo nkubwire yuko umuryango nyarwanda umunsi sisteme ya FPR yadohoye cyangwa ikavaho, noneho abanyarwanda bakicara hamwe gahutu gatwa gatutsi, ibyo bitabo abazungu banditse n'amategeko banditse na za resolution tukaba tubifunze tukabishyira hari tukaganira tukavuga tuti ikiramuruzi haguye abantu byagenze gutya na gutya ku itariki haguye abahutu haguye abatutsi bukeye nyuma yo nkotanye zifatira ubutegetsi nanone aho ubundi bwicanyi kwa abantu bawe baraho byagenze gutya na gutya. Izo za qualification tuzashyira ku ruhande none twerekane yuko hamyarwanda utabaye mbese na mahano yagarira u Rwanda ubu ngubu iyo bishyize mu mategeko uravuga nyine ti ni genocide penano za crime contre l'humanité zakorewe abahutu. Icyo rero mfana CNRG ni uko yashaka yuko ibyabaye nyuma ya 1994 urabona byabaye hagati ya ukwezi kwa kane n'ukwezi kwa karindwi, ukwezi kwa karindwi leta y'inkotanyi yari igiye bavuga ko ibyabaye nyuma ibyabaye 1995 kiroho ibyabaye 1997 aho ngaho mu Bugoyi byabaye muri Congo ko ntawe bivuga ko ari ibintu by'intambara kandi abantu badishwe ku buryo bigaragara ko bishwe bizwi neza ko ari abahutu kandi banabiteguye bohereza unité d'attaque zikagenda zikabica uriya ibingira bavuga ngo wafashwe uyu munsi uriya mbere yuko bamucira imanza bazabanze bamubaze n'ibyo yakoreye abanyarwanda bandi nizire ko Kagame atagira ngo amunyuze mu ryoya kugira ngo atazadusobanura ibyo yakoze ibyo batayo sa 57 yakoze kuko ibyo bakoze ni genocide. Donc urambwira rote izo za qualification akizo za qualification zatutse mu bitabo muri nyito mpuzamahanga ariko abanyarwanda nibwo bazaganira ibyababayeho bakabiha inyito noneho bakaba bakwinga bakavuga ati yewe bati nta warenganye kurusha undi twese twararenganye, wenda bakaba bakwiyunga abazadukurikira bakubaka u Rwanda rushya bahereye ku makosa yenda twakoze n'uburyo yenda twibeshye cyangwa twabeshyeranye Kagame n'abantu be barimo barashanyaraje bagira ngo bempoze ukuri kwabo ariko ntibizashoboka baribeshya ntibizashoboka. Iyi senerije hari genge nde buriya Bizimana Yohani Damasere nkamureba ngasanga na barababaje kuko nayo ibyo akora nawe ntabwo abyemera nawe ntabwo azi ko bishobora gukomeza kuri rwose pe ntibishoboka. Ariko Uganda biruka iyo urebye kuko hari duhagaze ku mpande zombi ku ruhande nyine bw'abantu bakwita abahagarara rwose abahagarara ko hemerwa genocide imwe gusa yakorewe abatutsi no ku rundi ruhande muvuga ati nyamara abandi bapfuye ko iyo urebye wumva amagambo bavuga rwose asa nkaho habanye rwose mukandi navuze numva Bizimana uwo nguwo avuga ati rwose ati nabo bazi neza ko barimo kubeshya ko tuzasohoka none nawe wavuze uti nawe ubwo azi ko arimo kubeshya kicyari kumva atari ukuri ese ya nama urimo kuvuga izagera aho ibe hari ahubwo turabona ufite icyizere cy'uko hari ahantu abanyarwanda bazagera aho bahuriye rwose bavuge rumwe kuri buriya bwicanyi ndakubwira yuko Bizimana njyewe urumva ubungubu gendi impunzi urumva nta mushahara nkorera nta cyubahiro nkorera nta nzu ya leta mbamo njyewe ndakoresha ubwenge mfite nkareba ngasanga ibintu byabaye mu Rwanda ngasanga ibintu byabaye mu Rwanda ni birebire cyane bisumba amezi atatu y'ukwa kane kugeza mu kwa karindwi 1994 habaye ibintu byinshi bikomeye tuzabiganaho nk'abanyarwanda turebe n'ibintu byabaye muri za safe house. Ibintu bya safe house ni ariya mazu akorerwamo iyicwa rubozo ariya mazu akorerwamo iyicwa rubozo nayo iyicwa rubozo ni igisebe ku nyokomuntu uyu munsi n'igihe kizaza kumva u Rwanda rukoresha iyicwa rubozo kumva umuntu muzima bamufunga bataramu geza n'imbere y'umucamanza byibura ngo yiburanire aburane yenda bimuhame bakamunyuza iyo ubusamo
bakamurigisa ari umuntu umubyeyi usize abana ni igisebe abanyarwanda turwaye kigomba kuzajya mu mpaka impaka arimo kumubirije rwose ari umuntu nini wigeze kwiyumvira avuga ati abari abantu muri FPR no FPR mu by'ukuri yahagatize Jenoside umva rwose niyo mu gihe wenda mwe n'abantu nyine bavuga bati FPR nayo yishe abantu ko bavuga bati oya FPR yahagatize Jenoside ahubwo abantu bose baba yara ibintu byose yaba yatavase irimo yihuta ijya guhagarika Jenoside abo bose ntacyo bitwaye bakumva ko muri bo kuri mu mvire yabo bavuga bati uko byari ngombwa ko FPR ihitana abantu bose bashoboka bashobora kuyitambika imbere irimo kujya guhagarika Jenoside ku buryo kuri bo mu myumvire yabo bumva abo bantu bose irimo kuvuga bapfuye ndavuga muri 90 bose ntawe na 94 ntawe rwose ko bo ntacyo bitwaye rwose abantu bapfuye mbere ukwezi kwa karindwi kwa 94 ko bapfuye nyine ngo FPR irimo yihuta ikabaho hata ijya guhagarika Jenoside icyo ni ikintu cyane rero no iyo urebye n'ibyabaye inyuma muri 98 98 nawe aravuga aho naho umuntu rwose umukozi wanditse n'igitabo rwose uri muri Canada avuga ati icyo nari umwendaho ko byarabayeho ni ukubera ko hari na hamwe zari ziri mu ngambi zirimo ziri mu bacengezi ku buryo byari ngombwa ko nyine FPR igenda ikatujya muri Congo ikagenda nabo ikabasenya ikabakura ikabasyonyora ikabarangiza ukumva muri makeya abaye nk'uburizamo rwose ubwo bwicanyi bwose burimo guha agaciro kanini we akumva ko ari bavita mu gifaransa dega collateral donc ari ibintu rwose byabaye kubera ko barimo bahata aho hata abantu bajya kujya guhagarika bajya gukiza mbega abarimo barengana iyo myumvire n'abantu bahatisha uko ibintu byagenze muri makeya ikintu ushaka kugira ngo umubwire byo abantu babivuga ukundi byo ni benshi hari uwitwa par exemple ngwaye nk'ubugira uwitwa Guillaume Marcel w'umufaransa wari umuntu w'umwofisiye uri muri Turquoise uvuga neza yuko Turquoise yari yaje ije gukora Jenoside ahubwo njyewe cyo nawe namubaza impamvu yari azi yuko iyo Turquoise yo gukora Jenoside akanayizamo akandi agakora kugeza igihe irangirije misiyo kugira ngo mubwire ko Kigali Kagame na sisiteme ye bafite uburyo bwinshi cyane bw'amafaranga uburyo bwinshi cyane bw'icyo yita pressure byo gushyira abantu igitutu bakandika ibintu nk'uko bo babishaka bafitiye inyungu bo baravuga ko bahagaritse Jenoside ese nimba bahagaritse Jenoside kuki noneho bavuga ko Jenoside yabaye ikarangira bavuga ko Jenoside yabaye ikarangira bakayishinja abantu kandi bakavuga ko nanone bayihagaritse mu by'ukuri inteko nyarwanda iyo izareba byonyine uburyo ubwicanyi bwatangiye ubwicanyi ndengakamere twarimo tuvuga mu kanya uburyo intambara ya 1990 yatangiye bavuga ko baje kugira ngo bacyure impunzi tuzahamagaza arisive zirahari zerekana uburyo ikibazo cy'impunzi z'abanyarwanda cyari kimaze kwigwa HCR leta y'Ubugande na guverinoma ya Habyarimana n'izindi za organization zifasha iyo mishyikira cyakigiye ahubwo ku buryo igitero cyo ku itariki ya 1990 cyabaye hutihuti kugira ngo impunzi zitangira gutaha ku neza noneho bakabura icyo bitwaza urumva noneho bahindura intambara bahindura méthode de guerre bajya noneho muri guerre non conventionnelle no kuba bajya mu bintu bya geriya byo gusenya amashuri byo gusenya amavuriro byo gutera nijoro n'ibindi badashaka demokarasi bigaragara ko badashaka demokarasi bashaka ubutegetsi bwose bakica bagatera abantu ubwoba bakagira bate Kigali urabona muri Nyacyonga impunzi zahuze mu by'ukuri inkotanyi zaje zishaka ubutegetsi bwose noneho zinapanga umupango wo kuvuga ziti Habyarimana uriya na nitumureka ntituzamushobora n'abari uyobora inzibacyuho akaorganiza amatora nihana none niwe uzatsinda reka tumwice Habyarimana indege barayimanura ntabwo ari njye mbivuga hashize imyaka 25
abasangira ngendo bakagame n'inkotanyi ari bo baza babivuga babibwira inzego n'ubutegetsi n'inkiko zose zishaka kubumva yewe muri 2005 nararusha Ruzibiza Buduru aza gutemonya kandi atemonya mu rubanza rw'abasirikare rurimo n'uwitwa ko ari wese wa genocide witwa Cornelius Bagosora mu rubanza cyo bita military one n'urubanza rwarimo abasirikare b'imena no kuvuga Bagosora Theonesti no kuvuga Cornelius Senyumba Nato no kuvuga ntabakuze Aloyzi na urumba na donc abo basirikare bakomeye barimo n'abagoza bitaga ko ari we serivo wa genocide niho rero Ruzibiza yaje gutanga ubuhamya kandi aravuga ati nitukama ni indege ubuhamya burahari inyandiko zirahari amatohoza arakozwe kandi abakoranye na Kagame nibo baza babihakana baza babibashinja kuva icyo gihe noneho bavuga bati Habyarimana namara gupfa kandi yanapfanye n'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda n'abategetsi bakuru na perezida w'u Burundi hari n'amakuru avuga yuko Kagame nanone yaragezemo hano kwica ndadaye nagira ngo nkubwire ko bari abantu nicyo kibazo bafitanye n'ukuri nuko ukuri kugihagaragara byagaragara ko ari bo ba fondateur b'ibyago byose byabaye mu Rwanda no muri kariya karere nibera muri Congo nabyo nibo babifitemo uruhare nicyo kibazo bafite rero babonye rero nkensi Tisendashonga iteranya abantu b'intiti ikabaha ijambo bagirirwa akavuga ati byose bagiye kubisuka hanze nk'umuntu nka ambasaderi Yohani Swinen nka ambasaderi w'Ububiligi mugeraho mu kanya kuko nagira ngo urumva rwose twari tumara kuyangira ya kabiri gusa nyine rwose tumusobanure neza yerekeranye n'ubugeni n'ayo mazina atandukanye n'impamvu yagiye azamuka uko yagiye ahindura amazina rwose turagarukaho mu kanya ariko nagira ngo turebe noneho cyane cyane kuri iyi ngingo yawe ngira uza gatatu tuyigereho yawe uvuze cyane cyane ko nabonye rwose ari gusobanura neza ukuntu barimo barega institution Sendashonga bakabarega namwe mwagize ibiganiro ndetse n'abandi bose n'abari abana ndabita abana uriya muhungu rwose mutwaye mbonye mutwawe nyuko akiri umuntu ukibyiruka ukijya mbere ariko nayo bakamurega ko ngo akomoka ku bantu ngo barwanyije nyine abahutu cumi n'itanu n'icyenda n'iki byose ugasanga mbega icyo kintu akikoreye cyangwa se ngo kaba ari bene wabo bene wabo ngo w'abantu baba bashobora kuba ngo bararizwe jenoside cyangwa baragizemo uruhare muri jenoside ugasanga ikintu cyose kuba ngo baragize uruhare cyangwa ngo ngo ari bene wabo mu bantu w'abantu baba bagize uruhare muri jenoside kikaba gihagije kugira ngo bamubuze ijambo bamubuze kuba yavuga ukuri kwa gutekereza nagira ngo turoke kuri iyo ngingo yawe cyane cyane ubu barimo kubarega guca abanyarwanda b'ibice barimo kubarega guhakana jenoside barimo kubarega gupfobya jenoside barimo kubarega ingengabitekerezo za jenoside murabona ibi bintu rwose batangiye icyo bamaze nyine kubuza kukwikorera umuntu kubikora no kubibasira murabona ahubwo tuzakomeza nk'ukora amagambo wenda mwacika intege cyangwa se mwavuga muti reka tube ducishije makeya batadufunga cyangwa batagira gutya batakumara cyangwa batatwica amaweya kuko uzi ko umwanya abitwa Ruzibiza kandi si nabo wenyine uzi ko mu by'ukuri abenshi mu bantu bagomba kujya gutanga ubuhamya kuri iriya ndege abataragiye yaburirwa irengero abenshi barishwe abashoboye kwihisha baba nyine mu bwihisho bukomeye cyane batanze ubuhamya ariko cyane cyane abari babizi bose n'abantu bagizemo uruhare ku buryo butaziguye bose basa nk'aho bapfuye nubwo bigaragara ko iyo bari abantu bakwikomye bagira ngo bakubuze kuvuga nta kintu rwose basiga inyuma no kwica bakwica rwose nagira ngo ese kubera ukuntu batangiye kubikorera bababwira nyine babarega biriya byose mvuze hejuru nari busubiremo murabona muzabigenza gute kugira ngo muzabihambire gute mugani wabo kugira ngo rwose ukuri ukomeze guharanirwe cyangwa se niba mugira mugutse mugahagaraze wowe muzaguma guharanira kugera ryari murabona muzabitora mute rwose bwana inusambiruka urakoze ndagira ngo nkubwire ko
kiya kintu bari ngo bagerageza cyo kuzibiranya ukuri cyo gutera ubwoba ahubwo giye giye ndivugira ubwanyu iyo nyibonye burabwo kirimo sinera ingufu zo gukomeza kuvuga ukuri rwose pe havuga ukuri hakuvuga ndategwa kandi nkakuvuga ngo subiramo kandi nibyo uvuga nkabyandika ndagira nkubwire ko umugabo witwa Faustine twagira mu Imana izamuha umugisha n'umuntu uvuga kandi akavuga adategwa kandi akavuga ibintu bikomeye yahagazeho ni rutabeshya bazavuga ibindi uriya ntibazamushobora umuntu nk'uwo nguwo umutware mbonye umutware gistaff icyo bamutinyira se nyiki nuko ari imiti n'umuntu ukiri umujyambere kandi wize ishuri igishuri hano mu bazungu ku buryo afite n'imikorere na metodologie yiso yerekana ukuri ntabwo wabona ikintu ujora ibintu avuze avuga ibintu azi nabo bakorana muri ASBL ijambo n'abantu b'abakadre kandi bakiri bato utashinze iyo ndagiye muri 94 nari mfite imyaka 33 ushobora kuvuga uti uriya afite imyaka 33 yari mukuru uti ndagiye ngiye kureba ibyo wakoze ibyo ko nanjye bazareba ntabyo bazabona gusa kandi ni umukadre muri cya gihugu ariko ntabyo bazabona ntabyo bazabona ariko nkambonye umutwe w'umutware uriye bamutinyira yuko avuga ukuri akaba ari imbere ariko uruhembe rw'umuheto mu bantu burungano rwe n'abato kuri we bashaka kubafite inyota yo kumenya amateka y'iwabo naho ibintu byo kuvuga ngo baramuze yuko ari umuzi kwambonye umutwa ahubwo ngubwo ahubwo bari ngo baramuhamanura birerekana icyo batinya baratinya amateka kuko bazi ko ayo mateka bayitwayemo nabi icyo nshaka kubwira ntabwo rero bidutera ubwoba ahubwo tuzanabikomeza ahubwo tugiye no gushyiramo indi vitesi ubu ngubu bari ngo bagira ngo bagerageze badupfukirane niko nizeye yuko hari n'abandi bagiye kutwegera nabo bagakora ibindi erega hari institution ndashonga hari n'izindi zayatiki hari n'izimo zivuka ubu ngubu zigomba kuorganiza ibiganiro zikabitegura zikabwira abanyarwanda no mu gihugu imbere abanyarwanda bakamenya yuko utangiye gupfukirana ukuri nuko afite ikintu ahisha icyo kintu ahisha rero akenshi kigomba kumenyekana kugira ngo ahazaza igihugu h'abanyarwanda habe hazima iyo ntambara twariyemeje umugabo witwa Faustin Twagiramungu yari yemeje uwo uvuga witwa umutware mbonye umutware yemeje nkuri ingoma niwe numwe mu nararibonye bakuri iriya situation ndashonga yari yiyemeje rwose ntugire ngo biraduca intege ahubwo biradutera ingufu pe murakoze ndagira ngo ndabanze utubazo nka tubiri imbere ngo tuganireho kandi utubazo nka gato dufite uburemere bwatwo kuko cyane cyane ndaguhera nko ku nk'iyo urebye irangiye ngo nyine Yohani Shinde yavuzeho nayo rwose yabivuzeho neza agaragaza uburyo umuryango mpuzamahanga witwara mu kibazo cy'u Rwanda ikibazo gikomeye cyane iyo urebye kuko uburyo bariya abantu bashobora kwifatira abantu rwose bakabashyira mu mufuka wabo bakabakoresha ku buryo usanga rwose abazungu bakurikira buhumyi cyane cyane ko usanga abenshi basabenda nk'aho babakoresha n'ubundi ukareba noneho uburyo isi itegetswe urabona rwose uku kuri muvuga ko murimo guhanira rwose kuzabona aho kumenera ukurikije ibintu nakwitara geopolitiki cyangwa se le grand strategie ziba zigenda zikorwa hano ku isi muri rusange rwose nk'urugero rwa hafi niyo urebye ukuntu iriya nkete yo kugerekeranya indege Habyarimana yapfukiranywe muri makeya bakavuga ko rwose ngo ntakiganiro nawe ndaheri kuri radiyo ukaba kureba ukuntu rwose bakinnye amayida bigashobora bikarangira basa nkaho baba babisubitse ubu nyine basobanurira ko bitarangiye ariko bigaragara ko babaye nk'abipfundikiye muri kano kanya ukareba ukuntu bashobora gushyira amayida gukina nyine amaturufu yabo bagenda bashyira abantu mu nzego zinyuranye wize mushiki wabo uri aho ngaho i Paris ukareba uburyo Amerika yaharaniye ko hatakorwa nkete ku byerekeranye n'uruhare nyine rwa FPR mu Rwanda
bikagira ubwo biviramo uriya mushinje cyaha Claude Riponte kuvanwa ku kazi ke urabona ubwo buryo nyine buryo bashobora guteza imbere nyuma cyawo kigafata kigashinga imizi mu buryo mpuzamahanga murabona rwose hari aho mubona muzamenera cyangwa se abantu bareze ukuri bazamenera kugira ngo rwose ukuri kujya hagaragara urakoze ikibabaje nuko hagati wenda bashobora kuzenda bakica nk'umuntu witwa biruka bakamwica akavaho cyangwa bakamushyira muri gereza urumva ikibazo nuko bafashe nk'uwo muntu witwa Claude Riponte ashaka kugira ngo abwire umuryango mpuzamahanga ukuri by'abanyarwanda ukuri bakamuvanamo bati wowe varusha noneho ujye mu rukiko rw'irahe wiyokipe esigogosaji gusa nago babona akomeje kuvuga bakamwirukana bakijya kuba ambasaderi w'Ubusuwisi muri Brezil ubu yagiye mu zabukuru bakagenda bari no kumwica bari kumwica icyo ni cyo kibazo ariko urugendo rw'ukuri rurakomeza ruzakomeza ikibabaje ni icyo cy'uko iyi si ni kabwera iyi si ni nyamujyaho bigiye les médias internationaux umbabarire na uri muri media ariko nazo akenshi zijyaho bigiye hari cyo bita reality politique ari cyo kintu cyo kuvuga ngo ese ubu ngubu ngo dushatse kuvuga ibita bereye Kagame ko usibye ko bitana hita n'iya dusigiye ibibazo ese ikinyamakuru cyacu cyagurishwa etc. buri wese azi neza ko Kagame yishe cyangwa yicishije abanyekongo batari munsi ya miliyoni 8-10 ariko bakareka kabagira ijambo muri Kongo etc. kuko iyi si ni kabwe ariko ukuri kugomba kuzagezaho kukagaragara kuko ukuri gushobora gutegereza ariko kuzagezaho gusohoka ibi rero dukora bidutera ubwoba byo kuvuga ngo wenda ngo bashaka kutugira nabi uzarebe Faustin Twagiramungu yavuze ati nibaze bantwara ati wenda bishobora ahubwo kuba bibaye shansi y'ukuri kw'abanyarwanda kwajyagara gukunza ibivuga byose bahita bagira n'ubwoba baravuga ngo nani ngo baza kubatwara hari n'abantu nzi bijyanye arusha bagiye arusha procureur arabatinya avuga ati wewe busubiye mu gihugu utuyemo nitugukene nacyo zakubwiye uwijyanye wese baramutinya nabiruka rero ntabwo bafite twe no gupfa simbitinya ntabwo ntinya no gupfa rwose nabyabagabo n'abagore ningenda nabo bazakomeza n'ibintu mvuga byinshi narabyanditse mfite n'ibitabo biri no muri za libro bigurishwa byose narabivuze kandi ubu ndabivuga buri munsi buri gitondo mbwira Kagame ijambo buri munsi mbwira Kagame ijambo ntabwo bari mfite ni ukuvuga rero ngo uko kuri kuzatinda ariko kuzagezaho kujya hagaragara urakoze nuko inyine ikibazo cy'u Rwanda giye kindi mu nda kindimo nabwo ni nsinye nk'akabiye ngasinya akabiye uyu munsi kutari uyu munsi no kutari cya kane ngasinya akantu ngasohora akantu sa kumi za mu gito urumva ntabwo mpita negura ko nzasohora ejo ku itariki ya gatanu reka uwo munsi mba narangije umurimo wanjye noneho nkaza kwirirwa nikora n'ibyanjye bindi noneho mu rukerera ku munsi ukurikiraho nanone nkabyuka mfite ibitekerezo nka 80 ngahitamo akantu kamwe gato cyane nkaba ariko ndeveropa nk'akamaramo iki kuko ukuri ku Rwanda kundimo bindimo ntabwo ari ibintu ushakisha uzanabirebe byose ahubwo mbafite ikibazo cyo kubigabanya kugira ngo bitaba birebire cyane ubwo rero birahari bindimo niba nagira atya managira gutya bakabinziza usigenda rero ko batazabishobora imana itarabyemera
nyaza urundi muntu uzaza akakora wenda nibirenze ibyo nakoraga akabundi bibuka plus agakora wenda nibyo wenda ntabashaga wenda gukwenda ntabifitiye uburyo ariko ndagira nkubwire ko uko kuri kurari buri munsi mbafite ikintu mbwira iyo mu gitondo negutse saa kumi saa cyenda n'igice mu rukerera buriya mu rukerera umuntu aba ari umutagatifu uranyumva umuntu aba ari umutagatifu n'ibyaha wakoze mbere mu gitondo niyo mpamvu ubona ba imamu n'abapadiri burya bagira amasengesho bavuga mu gitondo umuntu aba ari umutagatifu ukuri niko kuba kumuri imbere rero buri munsi wose buri kintu mvuga kandi kiba ari ikintu cy'ukuri buri munsi kandi sinzahagarara nanjye niwe umugana ashobora gutanga muri kuko ukuri niko kuzabatura abanyarwanda kuko uri umunsi abanyarwanda bicaye hamwe bakavuga bati tureba abantu bishwe mu Bisesero byagenze gute bati hari ingegera zishe abantu mu Bisesero inyana zimbwa zakoze mubabarire zakoze bakazibara umwe bawe batatu bakagera ku bantu 50 ariko bakavuga bati abandi banyarwanda abandi bati aho hafi bose narebe ntabwo babigiyemo rwose naho abavuga rero ngo ni zihutu ngo cyangwa ngo ni hutu extremist batanasobanuye neza igisobanuro cy'iryo jambo baba barimo bavanga amateka buri munsi abanyarwanda umuryango nyarwanda wateranye ukicara hasi ukaganira uko ibintu byagenze ukabireba icyo gihe tuzakora icyunamo cyacu twese turirira abacu twese abahutu cyangwa tw'abatutsi noneho dusinye amahoro dutange noneho depari y'u Rwanda rushya ubwo nyine arimo kubaza ndahemutse mu ijambo urimo uvuga ibyerekeranye na real politike nyine uburyo isi nyine itegekwa n'uburyo iyoborwa wari umaze kutubwira muri makeya kuko ntekereje n'ukuntu numvaga Yohani Shinden yasobanuraga cya kibazo wumvaga hari abandi bantu bashobora kuba bafite babiri inyuma basa nk'aho bagenda bakingiye ikibaba bari abantu nyine bari i Kigali ukumva kuzagira ubwoba ugambega abantu uba bamuriraho bizavunana cyane uretse ko hari wenda nyine nk'uko no kuvuga ngo dusenga Imana cyane kandi ibintu birumva wenda ukuri ko kuzajya bwo kugenda kwinjiramo buhoro kunyeza kupenya kidogo nubwo kugenda bwinjiramo buhoro ku buryo ahari kuzagira byagira n'abatumbwe n'imiringara ngo kuri kuzamuka n'amadaraja yo kuhagera nubwo ikinyoma kiba cyanjye muri asanseri cyirukanga ariko ugasaba nyine reka nkubwire reka ikibazo cy'igitugu urabona kiriya ni igitugu kiriya kiri mu Rwanda ni igitugu ikibazo cy'igitugu nuko mu buryo gikoresha ubwacyo nacyo kigenda cyitega imitego urumva kigenda nacyo cyitega imitego nk'ubu ngubu bari nko barashyushya imitwe ngo bari nko barafunga ngo imipaka ya Kongo hagati y'u Rwanda n'Ubugande mu by'ukuri hari ibintu bari nko bashaka guhisha simbivuga hano sinabitiga ariko bitangiye kumenyekana niwe wifitiye ikibazo ntabwo ari Ubugande bufite ikibazo bafite ibyo bagerageje kugira ngo bahengeze Ubugande banabukoremo gahunda zabo noneho Abagande nabo kuko atari abana barabamenya noneho bagirana ikibazo nabo ubwabo babona hari n'abantu bimena muri bo muri FPR bari ngo bashaka kugira ngo babacike kandi babacike bajya hari noneho bafunga imipaka mu by'ukuri bitarengeje ibyumweru bibiri byose turabatwara iyo bintu baba bari ni ukuvuga rero ngo ikibazo cy'igitugu ni uko igitugu ubwacyo cyitega imitego cyo ubwacyo hagataho iyo komunite interinasiyonali navuze ko ari kavera nayo niyemuyeyo bijya amafaranga menshi Kagame afite yubakishe biriya bintu arata bimwe na bimwe bitanariho dayeri ariko hari ibyo gibona nyine kuko biriho sinabihakana ariko amafaranga menshi yavuye atavuye mu bujura bwo muri Congo yavuye mu bintu byo gushyiraho pression ibihugu bavuga bati zana amafaranga twubake u Rwanda twubakire abacika cumi n'utayazana nuko uzaba urogreta wicuza ko twabanye Habyarimana ngo twabanye Interahamwe ni ukuvuga akenshi barishije icyo kintu bakoze ngo bavanyeho Interahamwe mu by'ukuri birukanye igitugu kitari n'igitugu kibi
nicho bashize aho gubashize igitugu kibi cica gikoresha kando ya gikoresha icyarubozo igitugu kibeshye kibeshye mu mibare kibeshye muri banke mondiale kibeshye muri fonds monetaire igitugu en fait umungu mu Rwanda hari apartheid diruti ari muri Afrika system n'irongi nani Ndana yo rwose amasaha rwose yari matugendana ariko n'eseje kabazo kanyuma urumva niko kare mutujyane ku musozo w'ikiganiro cyacu nikoze nahisemo bishaka kugira ngo ariko nkubaza bwa Yanyine tunafata umusozo dusoze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi nkubaza nti iyo uko byagenda gute kugira ngo umuntu buri wese avuge amateka ye ariko adapfobeje yundi rwose cya kiganiro cyakozwe na nyine na munyu mutwa ati rwose byagenda gute kugira ngo amateka yawe n'ibyakubabaje ubihagarareho kandi ubivuge kandi ubyumvishe abandi ariko nawe utakandagiye kubya abandi nabyo ngo usa nkaho byaga nk'ubipfome cyangwa se utabyita utanagaciro kabyo mu by'ukuri ni ikintu gikomeye cyane mbona ariko kizanaganisha mu byerekeye iby'abanyarwanda bazabana neza murabona ibyo bishoboka nyine kuko yabikoze nkaho ari ikibazo ugati rwose ati koma rwose avuga ati kuko ikibazo yakoze rwose burema avuga ati koma defendre son histoire tout en respectant celle des autres ni ikibazo yabagiye rwose kandi ikibazo gikomeye cyane ntazi ko tutagira ubwo tukibonera igisubizo gikwiriye kibereye buri munyarwanda kumva urakoze yabisobanuye neza yabanje kwerekana yuko amateka yacu atuzuye ni histoire partielle kandi burya amateka yatuzuye nanone ntabwo aba ari ni histoire partielle nanone iba burya iba ari partielle yerekana ko n'ubutabera bwakorewe ayo mateka yacu amateka yubwisha amateka ababaje ubwo bwicanye nabwo ubwo butabera nabwo atari ubutabera butomoye ari ubutabera nabwo burenganya kandi nibyo urumva noneho urabaza ikibazo abanyarwanda tubaza ikibazo wowe nanjye n'abandi banyarwanda avuga ati ese turagira ngo tubeho mu mahoro nk'abana b'imana n'abazadukomokaho n'abazabana cyangwa turagira ngo uwo muvumo uzatugumeho kugira ngo twese tuzajyane icyo uwo muzigo twikoreye n'imbere y'Imana n'abazadukurikirana bo bazagira nabo muziko urumva wera avuga ati ni ibintu bigomba kunyura mu miryango tukabyigisha abana dufite tukabishyira mu mashuri umuntu akumva yuko amateka yawe n'umuvandimwe wawe n'umuryango wawe igiteranyo cy'ayo mateka n'igiteranyo cy'imiryango cy'amateka y'umuryango wose ariyo mateka y'igihugu kuko ayo mateka agomba kuba yuzuye nta wapfobeje andi mateka akavuga ati buri wese agomba gukora umwitozo wo kumva yuko amateka ye ubwe wenyine adahagije hatari amateka y'umuturanyi hatari amateka yuriye utanazi avuga ati twese tugerageze twumve yuko amateka y'igihugu cyacu ari igiteranyo cy'amateka yacu twese twaba duturanye tudaturanye duhuje ubwoko tudahuje ubwoko avuga ati kubera iki abantu bashaka kuvuga ko aribo bababaye bonyine ko abandi batabaye kandi bigaragara ko n'abandi bapfuye kandi bapfushije donc yaravuze ati ni exercice n'umwitozo ukomeye buri wese agomba kubanza agakora kuri we ubwe akawutuza n'abana noneho ni ikintu gikomeye cyane yavuze ati rero ati kugira ngo ugire amateka yawe uyavemo uyavuge kandi udasuzugura yandi ni uko ugomba kubanza ukamenya n'ukundi nawe ari umuntu ukamenya ko undi nawe ari umuntu ukaba uri umuntu ukamenya ko undi ari umuntu ko icyo kintu cyo kuba muri abantu muyihurijeho muyihuriyeho kikababera isano ikomeye noneho bigatuma udashobora kuvuga ko we ushobora kuba wakwinyura ibye wasuzugura ibye akababaruke twese tuva amaraso twumve yuko twese akababara ka buri wese ashobora kukamenya noneho kugira ngo nawe n'undi nawe akemere noneho ako kababaro kacu tukagateranya
noneho twama tumaze kugateranya tukakigaho tukumva impamvu zako noneho tukaba twakubaka noneho amateka tukaba tutsi noneho twirinda ibi bintu mu gihe kizatubyirinde gute donc ni ibintu binyura mu ishuri binyura mu miryango tukigisha abana nk'ubu nziko hari abantu b'abanyarwanda njye numva tuganira bambwiye ko batinya kubwira abana babyaye amateka y'u Rwanda naho banyuze batinya kubabwira amateka wanyuzemo kandi Kigali yo itagira isoni zo kwigisha abana b'incuke amateka benshi kandi bamuriki atagira isoni z'uko mu itorero abwiye abana imyaka 15 akabwiye amateka atigeze abaho kandi ugatinya kubwira abana kandi kabarebe ubona ko buryo yakorera akoresha ibiganiro by'urubyiruko akababwira amateka benshi rero akavuga ati birasaba yuko tugira ubutwari donc birasaba ko tugira ubutwari bwo kwemera amateka yacu tukayabwira abacu tukaganira n'abaturanyi bacu tukibera tukagira ubutwari bwo kubumva natwe tukababwira ibyacu yuko tukabumva nabo noneho bigazamuka bityo ku buryo tugira byibura ikintu kimeze nko guhuriza kuri abo mateka noneho n'ibibazo byajemo tukabyumva kimwe tukagira akavuga ati icya mbere nta ugomba kugira isoni zo kuvuga aho yanyuze niyo mpamvu nge mpora mbwira abanyarwanda bose bamenye yuko nibatavuga amateka yabo nta uzayabavugira Kagame we na sisiteme yiwe uba nifuza no kwandika ibintu ku buryo bihesha ikuzo guza mu mateka y'u Rwanda ariko ibyacu bakabigereranya baravuga ngo aussi longtemps que les lions n'ont pas leur propre historien toutes les histoires de chasse se soldent par la victoire du chasseur il faut que les lions nazo zigira amateka zivugira amateka twivugiye natwe amateka yacu tudafite isoni ariko dutekereza yuko n'abavandimwe bandi n'abanyarwanda bandi twubaha ibyabo ni exercice buri wese agomba kwikoraho ku giti cye ku ruhande kuri we akamenya ko agomba kuvuga ibyo ariko yubaha n'ibyondi ni ibintu bikomeye cyane ibintu uriya mugabo muri mutwe mutwara yatubwiye ni ibintu ni exercice ikomeye isaba no kunibagirwa ukareba n'undi ukanishyira mu mwanya wo kugira ngo wumve akababaro yagize wenda reka dushore zanga ariko nagira ngo wenda kavuka amatsiko niyo urebye imbaraga nyine ubutegetsi bw'i Kigali arimo gushyiramo unyira bujya nyine bugaragaze utume mba ko hemerwa gusa uburyo bwa kuvuga amateka hemerwa gusa igihandi cyabo gusa umuga nyine ko bakora rwose kwa muri 1990 ariko jenoside yatangiye ko ukabona mbega umuganya wari uvuze ngo dore amatorero aba mu Rwanda ugomba arimo kubwira abantu ya gahunda ya Umunyarwanda ibwira abantu ko bagomba kugenda batanga imbabazi abahutu bagomba gusaba imbabazi abatutsi mu gisekuru gisekuru nagiye izindi gisekuru niyo byari bintu waba utarakoze ukareba izo mbaraga barimo gushyiramo kugira ngo amateka nyine barimo kwandika bundi bushya umugani wabo n'amagambo yabo rwose yavuze ngo nijaboreye kirisita by'u Rwanda barimo kwandika bundi bushya abari yafata nk'aho ari kukuri mwana izo mbaraga bashyiramo n'ubwo bushobozi bafite bya uburyo mpuzamahanga wabye bw'uburyo bw'amafaranga bwa buryo bwa diplomasi ubona rwose muzagira imbaraga zihagije kugira ngo mushobore kumeneramo nyine na namwe iyo vizi y'amateka y'ukuri ishobore kuba yakumvikana urakoze imbaraga ntabwo tuzishaje imbaraga zirahari zo kuko reka nkubwire nkuko wahoze ubivuga ukuri gushobora gufata esikariye ikinyoma kigafata sanseri ariko bigahurira hejuru cyangwa n'ukuri kugatanga ikinyoma imbere ndagira ngo nkubwire yuko uko bagerageza gutsindagira ese uzarebe buri gihe bafite ikintu cyo kwisobanura ku ndege ya Habyarimana nta n'ugize icyo babajije ariko bakaba bisobanura urabibona nta n'ugize icyo babazaga ariko abana bisobanura ngo sibo babikoze nk'ubu ngubu ndagira ngo mvuge ko kuva 1997 abo bari bari kumwe na Kagame nibo bamushinja ko ari we wamanuye ya ndege nta muntu umwe ku ruhande rwa Habyarimana uraza kuvuga ngo Kagame niwe wishe reka da nabo bagendaga nabo ba Ruyenzi bande ba Ruzibiza nibo baza bamushinja nk'iki by'ubwabyo ni ikibazo
ndagira ngo mvuge ko rukomba pura vérité urugamba rwo kurwanira ukuri ruroroshye kandi ni rwiza kandi rurashimije kandi rurahimbaje kurusha rukomba contre la vérité kurwana n'ukuri birakomeye ukuri ukuri ni umugezi ufite umuvumba ntabwo ushobora guhagara imbere gusunze nubwo usunzura uyu munsi ejo bizagaragara niyo yose bwonko barimo bakora buri wese abona ko ari ibintu contre nature ni ibintu bidashoboka bidashobora gufata urumva reba nk'uburyo nk'abo basore ni exercice n'umwitozo ukomeye buri wese agomba kubanza agakora kuri we ubwe akawutuza n'abana noneho ni ikintu gikomeye cyane yavuze ati rero ati kugira ngo ugire amateka yawe uyavemo uyavuge kandi udasuzugura ayandi nuko ugomba kubanza ukamenya n'ukundi nawe ari umuntu ukamenya ko undi nawe ari umuntu ukaba uri umuntu ukamenya ko undi ari umuntu ko icyo kintu cyo kuba muri abantu muyihurijeho muyihuriyeho kikababera isano ikomeye noneho bigatuma udashobora kuvuga ko we ushobora kuba wakwinyura ibye wasuzugura ibye akababaro ke twese tuva amaraso twumve yuko twese akababaro ka buri wese ashobora kukamenya noneho kugira ngo nawe n'undi nawe akemere noneho ako kababaro kacu twagateranya noneho tumaze kugateranya tukakigaho tukumva impamvu zako noneho tukaba twakubaka noneho amateka tukaba tuti noneho twirinde ibi bintu mu gihe kizatubyirinde gute donc ni ibintu binyura mu ishuri binyura mu miryango twigisha abana nk'ubu ngubu nzi ko hari abantu b'abanyarwanda njya numva tuganira bambwira ko batinya kubwira abana babyaye amateka y'u Rwanda naho banyuze uratinya kubabwira amateka wanyuzemo kandi Kigali yo itagira isoni zo kwigisha abana b'incuke amateka benshi kandi bamurikiye atagira isoni z'uko mu itorero abwira abana imyaka 15 akabwira amateka atigeze abaho kandi ugatinya kubwira abana kandi kabarebe ubona ko buryo akoresha ibiganiro by'urubyiruko akababwira amateka benshi rero akavuga ati birasaba yuko tugira ubutwari donc birasaba ko tugira ubutwari bwo kwemera amateka yacu tukayabwira abacu tukaganiraho n'abaturanyi bacu tukibera tukagira ubutwari bwo kubumva natwe tukababwira ibyacu ariko tukabumva nabo noneho bikazamuka bityo ku buryo tugira byibura ikintu kimeze nko guhuriza kuri abo mateka noneho n'ibibazo byajemo tukabyumva kimwe tukagira akavuga rero ati icya mbere ntawe ugomba kugira isoni zo kuvuga aho yanyuze niyo mpamvu mpora mbwira abanyarwanda bose bamenye yuko nibatavuga amateka yabo ntawe uzayabavugira Kagame we na sisiteme yiwe uba arifuza no kwandika ibintu ku buryo bihesha ikuzo guza mu mateka y'u Rwanda ariko ibyacu bakabigereza baravuga ngo aussi longtemps que les lions n'ont pas leur propre historien toutes les histoires de chasse se soldent par la victoire du chasseur il faut que les lions nazo zigira amateka yazo zivugira amateka twivugire natwe amateka yacu tudafite isoni ariko dutekereza yuko n'abavandimwe bandi n'abanyarwanda bandi twubaha ibyabo ni exercice buri wese agomba kwikoraho ku giti cye ku ruhande kuri we akamenya ko agomba kuvuga ibye ariko yubaha n'ibyundi ni ibintu bikomeye cyane ibintu uriya mugabo mu mutwe mutwara yatubwiye ni ibintu ni exercice ikomeye isaba no kunibagirwa ukareba n'undi ukanishyira mu mwanya wo kugira ngo wumve akababaro yagize wenda reka dushore aha ngaha ariko nagira ngo wenda kavuga k'amatsiko niyo urebye imbaraga nyine ubutegetsi bw'i Kigali arimo gushyiramo unyira kugira ngo nyine bugaragaze butume ko hemerwa gusa uburyo bwa kuvuga amateka hemerwa gusa igihande cyabo gusa muvuga nyine ko abakora rwose kuva muri 1990 aribwo jenoside yatangiye ukabona mbega umwanya wari ubuze kuza ari amatorero aba mu Rwanda ukumva arimo kubwira abantu ya gahunda yaga umunyarwanda ibwira abantu ko bagomba kugenda batahinda abazi abahutu bagomba gusaba imbabazi abatutsi
Ariko bigahurira hejuru cyangwa n'ukuri kugatanga ikinyoma imbere. Ndagira ngo mbwire yuko uko bagerageza gutsindagiriza gutsindagiriza. Ese uzarebe buri gihe bafite ikintu cyo kwisobanura ku ndege ya Habyarimana. Nta n'ugize icyo babajije ariko bakaba bisobanura. Urabibona? Nta n'ugize icyo babazaga ariko bakabona bisobanura ngo sibo babikoze. Ngungura ndagira ngo ubwe ko kuba 97 abo bari kumwe na Kagame nibo bamushinja ko ari wa maru ya ndege. Nta muntu umwe ku ruhande rwa Habyarimana uraza kuvuga ngo Kagame niwe wishe. Reka da nabo bagendaga nabo ba ruyenzi bande ba ruzibiza nibo baza bamushinja. Niki by'ubwabyo ni ikibazo. Ndagira ngo ubwe ko rukumba pura verite urugamba rwo kurwanira ukuri. Ruroroshye kandi ni rwiza kandi rurashimije kandi rurahimbaje kurusha rukomba contre la vérité. Kurwana n'ukuri birakomeye kuri ukuri ni umugezi ufite umuvumba ntabwo ushobora guhagarara imbere usunze nubwo usunze uyu munsi ejo bizagaragara. Niyo yose bwonko barimo bakora buri wese abona ko ari ibintu contre nature ni ibintu bidashoboka bidashobora gufata turumva. Reba nk'uburyo nk'abo basore n'inkumi bo muri ASPR jambo babihaye ingufu kandi bitanavuzwe ku buryo bashobora no kwandika n'ibitabo kandi barabyanditse nyuma bigomba gufatwa nk'ukuri. Rero Kagame aribeshya ni nacyo kibazo cy'igitugu nuko uko batsindagiriza ukuri ofisiyeli afite ukuri kw'ikinyoma niko ukuri nyakuri kuba guhari kandi ejo kuzasohoka kukajya au grand jour. Ntabwo rero biduca intege ahubwo uko bagenda batsindagiriza turagenda duca inyuma duca mu gikari dusunika buke byose bizajya hanze. Rero ibitegeko ryo muri 2013 biha n'ingengabitekerezo n'umwana wo mu wa kabiri wa primaire zerekana yo ko itegeko nta kindi ryari rimaze usiye gucecekesha abantu batuvuga rumwe na FPR. Ni ibintu by'urucabana nibakomeze batabiri bakora ibyo bashobora ariko ukuri kuzajya ahagaragara kandi ukuri kuzatsinda. Urakoze rero rwose nagira ngo rero dufate rwose umwanzuro rwose niba nta kindi nta wundi butumwa bushya wakongera rwose nagira ngo dusore ikiganiro cyacu uyu munsi hano. Nagira ngo rwose nguhe umwanya usoze ikiganiro uvuge ijambo mva ryari ry'umwanzuro hanyuma tuzigana byacu cyacu cy'uyu munsi. Ndagira ngo mbanze nshimira ry'urumuri rwaye ijambo kandi nsabe yuko n'ikindi gihe muzajya mudutumira tukababwira ikigezweho dutekereza. Nshimire Institut Sendashonga yagize ubutwari bwo gutumira abantu nanjye ndimo. Nshimire bagenzi banjye tutikanze kubera biriya bya CNRG yasohoye Bizimana Yohani Batiste Yohani Damascene tuzaho yari ari muri Jenoside yari muri Sud ya France yari ari za Toulouse yari ari ntabwo azi ibyago byayo mu Rwanda. Ni umucanshuro FPR yahaye kugira ngo azavuge n'ibyo atazi abijyamo kuba ari ibintu avuga ari mekanike ariko abanyarwanda bayibayemo abahutu n'abatutsi bo bazi ko ari ibintu byo kwitonderwa. Abazi neza ko FPR na Kagame babigezemo uruhare rukomeye. Ndagira ngo rero nshimire abanyarwanda biyemeje
urwo rugamba rw'ukuri mukomere dukomere ukuri kuzazinda ndabashimiye nakoze rwo rwose bana biruka namwe tuti mumva radio urumuri ndabashimiye ubwo rero ndagira ngo rwose mbashimire ko mwateze amatwi uyu munsi kandi mbaherandivu rwose mu minsi iri imbere rwose nawe Dr. Innocent Biruka ubu twemereye ko gusa tuguhamagara tukaganira ku ngingo zinyuranye urakoze ndabigushimiye rwose natwe tuba twitabaza niba tuba dufite ikintu dushaka kubaza kugira ngo tumurikire abanyarwanda nyine basobanukirwe ku bibazo baba barimo ndagushimiye rero umugoroba mwiza ubwo nawe ubutaha murakoze nimuharane Imana tukira mu mbara by'urumuri uyu munsi rwose bumvise ko bigambye atanga bihagarariye ubwo rero ndagira ngo dusoze ibiganiro byacu twumva kano karirimbo ka Kizito kitwa igisobanuro cy'urupfu kugira ngo twumve rwose mumenye ko ikintu ko urupfu ari rumwe kuri bose baba ari abatutsi baguye muri Jenoside gusa ndabyirimba neza uriya muhanzi Kizito avuga ati we ni umucikacumu kandi mubona bitwara umucikacumu ariko ntabwo iyo Jenoside nagiriwe iyo Jenoside yanyiciye abandi ikambara w'umuryango ntabigomba kunyibagiza abandi bantu nabo bazize urundi rupfu rutizwe Jenoside ndagira ngo rwose ibiganiro byacu byacu uyu munsi bisoreze ahangaha twumva karimbo ka Kizito Mihigo hanyuma ubundi ubu nanjye kandi mbaze yongera nti turare ubutaha muraharyana muruta Imana nimuhorane Imana. Genocide, child.
narabihorera uwasize impanuka cyangwa se uwasize indwara abo bavandimwe aho bicaye baradusabira abo bavandimwe aho bicaye baradusabira abo bavandimwe aho bicaye baradusabira urupfu nicyo kibi kiruta ibindi urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana icyiza kiruta ibindi jenoside yangiza impfubyi ariko ntikanyibagiza abandi bantu nabo bababaye basize urugomo rutiswe jenoside abo bavandimwe nabo ni abantu ndabasabira abo bavandimwe nabo n'abantu ndabakomeza abo bavandimwe nabo n'abantu ndabazirikana urupfu nicyo kibi kiruta ibindi urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana icyiza kiruta ibindi ishema n'urukundo byanjye ibyo mvana mu buzima bwa munsi si n'ibyo mvana mu bintu ahubwo mfite ishema ry'ubumuntu ndi umunyarwanda igibanzirizwa na ndi umuntu ndi umunyarwanda igibanzirizwa na ndi umuntu ndi umunyarwanda igibanzirizwa na ndi umuntu urupfu nicyo kibi kiruta ibindi urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana icyiza kiruta ibindi iyo myumvire y'ugucungurwa niko kabando kanjye ku rugendo nayivomye mu kwemera mfitiye Yesu Kristu ubwo bukristu nibwo bwunganiye ubunyarwanda ubwo bukristu nibwo bwunganiye ubunyarwanda ubwo bukristu nibwo bwunganiye ubunyarwanda urupfu nicyo kibi kiruta ibindi urupfu
nicho kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana icyiza kiruta ibindi urupfu rwunga abantu Imana yabahanze bakaba mu rukundo rwuzuye rwa Data urwo rukundo icyo cyanga cy'ubuzima bwanjye urwo rukundo Iyo mizero y'ubugingo urwo rukundo nicyo cyerekezo cy'ubuzima nicyo kibi kiruta ibindi urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira